Allo, umeze ute? Oh chérie, umeze neza? Ngo ibya Saint Valentin, ibyo bya Saint Valentin si byo ni ibiki? Kandi Saint Valentin, reka reka, ibyo se nari mbizi. None se ngo urashaka ngo impano ngo ya Saint Valentin? Reka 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 reka, ibyo bya Saint Valentin nta n'ibyo nzi pe, reka reka. Yes, nongeye kubasuhuza shuti zanjye z'akadasohoka. Mumeze mute? Nizere ko mumeze neza. Abakunzi b'Igisubizo TV Show, nongeye kubaha ikaze muri iki kiganiro, aho tugiye kuganira ku nsanganyamatsiko nk'uko twari dutangiye ivuga ku byerekeye na Saint Valentin. Kabisa njye mugiye kubana muri iki kiganiro nitwa Desire Niyo Mugabo, cano ni Igisubizo TV Show. Uyu munsi wa none tugiye kureba Saint Valentin ni iki, yakomotse hehe, ese yizihizwa ryari, ese abagomba kuyizihiza ni bande, n'abagomba kuba batayizihiza ni bande? Kabisa tugiye kuzamukana tureba Saint Valentin iba ku itariki 14 Gashyantare, uzwi nk'umunsi wa Saint Valentin Day. Yes, Saint Valentin rero wakwibaza ni iki, cyangwa se Valentine ni iki? Valentine ni umunsi wahariwe urukundo, cyane cyane hagati y'abakundana, abashakanye, inshuti n'imiryango. Izina rituruka ku mutagatifu witwa Saint Valentin wo mu kinyejana cya gatatu w'i Roma. Mu kinyejana cya gatatu i Roma. Kabisa wakwibaza ese Valentine yaturutse hehe? Mu gihe cy'ubwami bwa Claudius wa kabiri, abasirikare bari babujijwe gushaka cyangwa se gushyingirwa, ngo batagira ibyo bahugiraho bakibagirwa inshingano zo kurinda umutekano w'abaturage n'ibintu byabo. Bivugwa ko uyu Saint Valentin yafashaga abakundana gushyingiranwa muri rwihishwa cyangwa se mu ibanga rikomeye cyane. Kubera ibyo rero yarafunzwe, hanyuma aricwa kuwa 14 Gashyantare, ari nayo mpamvu uwo munsi wahindutse uw'icyubahiro kuri we, cyangwa se wahindutse umunsi w'icyubahiro cye. Mu mwaka wa 496, papa witwa Pope Galerius wa mbere yashyizeho ku mugaragaro uwo munsi nk'umunsi wa Saint Valentin. None wakwibaza ese ni ngombwa kuwizihiza? Iki ni ikibazo cyihariye nawe ubwawe wakwibaza mu bitekerezo byawe cyangwa se mu mutima wawe. Uko byamera kose, wowe ubyumva ute? Yes, kuba byemera rero bavuga ko ni umunsi mwiza wo kugaragaza urukundo, uhuza imiryango n'inshuti. Yes, utera ibyishimo no gusangira no gusabana no guhana impano zigiye zitandukanye. Yes, kuba batabyemera nabo bavuga ko urukundo ntirugira umunsi umwe, hari abawufata nk'ubucuruzi gusa, cyangwa se uwo munsi bakawufata nk'abishora mu ngeso mbi, nk'ubusambanyi, ubusinzi, yes, urugomo ndetse n'ubwicanyi iyo bibaye kurengera. Yes, none isomo dukuramo ni irihe? Valentine cyangwa se Saint Valentin nk'uko mubivuga, umunsi uba ku itariki 14 Gashyantare umwaka w'2026, nibwo ugiye kwizihizwa ejo kabisa. Ni ukuvuga ngo icy'ingenzi ni uko urukundo ari rwo shingiro iheza. Icy'ingenzi ni ukugaragara cyangwa se ukagaragaza urukundo mu buryo bwiza bwiza cyane kabisa, umunsi ku wundi. Soza nshuti zanjye bakunzi b'Igisubizo TV Show, twibuke ko urukundo atari Imana ihenze, ahubwo ari umutima mwiza. Ijambo ryiza ni igikorwa cyiza kandi cy'ingenzi. Ese wowe ubitekerezaho iki? Valentine cyangwa se Saint Valentin ni umunsi w'ingenzi cyangwa ni umuco twakurikiye gusa? Jya muri comment maze umbwire kabisa uko wowe ubyumva n'uko ubitekerezaho. Yes, ndabakunda cyane, mbifurije ishya n'ihirwe kuba wizihiza umunsi mwiza w'abakundanye. Njye nitwa Desire Niyo Mugabo, tubonane mu bindi biganiro hoho.